Nyirantuza, mbe mama Senyabugu, mbe madamu. Karame, mugabo mwiza. Cyane jye washatse niko uyobewe yuko uyu munsi ari gusohoka, ari buze kugusura yiga ku kibazo cy'umuhungu wawe wakoze ama urabiyobewe. Reba, ibintu birajwajwaza aho ngaha na kandi unafite igishyi. Uzahera ku wa mbere uvuga nabi, ku wa kabiri, ku wa gatatu. Ku wa gatatu, gira vuba. Yarataye umuco, mana we. So ubukwe uyobewe ko aribwo ari buze aha ngaha, witeguye ukaza tukajya kureba so ubukwe wabiki? Mana we. Meza kariya gakweto, meza gatayirani sha. Ntakira. Kasi ntabwo hari ibyanwa bigabanyeho. Gira vuba, ayo ni umutware, ariko nuname ubuzima imirimo mba narakoze, nuname namba gashyiremo. Babasha kubasamba. Shyira isoni. Wi papa, ako se mwe mugeze he? Ako namwe abasaza no kurondogora. Apu sinumva se wahageze. Okay, reka tuze kugutura. Warangije? Muzehe yaje. Yego. Louisa. Ariko abana b'ino minsi koko bugarira ku manywa. So umuntu ukomanga. Aho si muzehe? Wasanga muzehe. Wari umuhamagaye? Nanamuvugishije, ariko ibyo ari byose arahageze. Eh. Cyo kumufungurira. Ariko bensiga kuko maze kuba umusaza. Mama inka yarizwago papa wanjye mu maraso. Murakomeye? Muraho mwana. Iminsi myinshi pa. Muraho. Louisa. Amaso ndarwara amaso. Bizigira amakenga n'iwanjye muri kubyemera. Karibu rero mwicare. Wisanga mu rugo rw'umuhungu wanyu. Pa, murakomeye muhira? Kabande rwa rutoki Kuki udaheruka kuduha akamara ko? Mwana wanjye, si izuba ryarankundiye. Cyagenze bite pa? Rwa rutoki rwose. Mwanyumvira nyawe. Byihorere, ewe ko nabanje nazaniye abuzukuru banjye n'agaseri. Rwaracitse. Wahugije. Rwaracitse kwera. Ako madamu abaye uti dore ya ntango nzimane umusaza manure n'akavumbi. Naribagiwe rwose, kubabarira, biba byatwaye. Imfura ni nka se rwose, Imana. Ewe data, mbega ibintu byiza! Ibi byose kandi nyine bifata. Ibisa n'ibiki, mwana wanjye? Rwose ni ibinyabazungu rwose. Aya bayita amakara. Amakara. Amakaro. Amakara, amakara. Mbese umuhungu wanjye rwose. Ndabizi amatsiko yawe, nta kindi kintu wagira amatsiko mu mutima. Ikintu cyo kibinyabazungu, iki kiruse ikirabyo cyaka, mwana wanjye. Ikirabyo kiriya cyitwa itara. Waribonye itara? Mwana wanjye, muraho, murakomeye, mwari mumpamagaye. Nuko mugore mwiza agira inka. Ntaturenga tansiyo. Musaza, Ngo mwana wanjye. Soma iyi ntango, nikunyura nanjye mbona aho mpera nkubwira ikintu. Bakagira inka. Zirase kuko wazingabiye. Mwana wanjye. Kabisa rwose. Zigenda nka se. Kabisa. Uku niko mwanoje. Mwana wanjye. Sikwenga nagushimye kabisa. Ndenga ndenga, njyewe nagize amahirwe yo kubana n'abasogokuru n'abapapa benga. Ninde wanga kwenga ari ibintu byiza. Ndabona mwana wanjye. Akira. Murakoze cyane. Umugore w'iwanjye rero ntakageraho, yabihariye abasaza. Utamuhaye agashoboye, mwana. Hoya, ibintu birahari, usanga ko ndi intare. Ndabona uri kumwe n'igikoko. Mbese ntabwo cyakurya. Hoya. Mbega igitugu cyasinziriye. Mbese mwana. Kuvuga ari ugutahuka. Iki? Amahoro. We, ntabwo ari amahoro. Urabizi umuryango wacu, ikintu twagenderagaho, ihame ry'umuryango, ubone cya gihugu ngo ni Senyagugu. Umuzukuru we, ntukiri umwana. Ntukiri umwana. Uraza kubyibonera. Hano umwana mwiza nabona nkawe. Ukoze amahano yakoze. Uretse yaragiye inka zanjye zose zirahita, ndagushaka. Ariko papa nawe rwose kuba yaraziragiye, yaraziragiye nk'uko uri bwume umwanya n'umwe, si nguyu nyina barakwibwiye. Mwana yararwaye se? Yabura yayo nakarwaye basi bikagira inzira. Twanamuvuza, tukamenya iyo tuvuriza. Ntumvira niko ntumviranya. Ntabwo wamuvanye mu rugo mubwira ati ndekera umwana? Yewe, mbese ko nagira ngo yige amashuri, uzi ibintu yankoreye? Ntabwo ibyo mbyumva. Akumiro n'inzira nk'amafunjo yahandurika. Whatever, this is what you want to use your life for. Umva nimba. Aho nibereye. Byashyize bite se, mwana? Umva, byaba byiza tumuhamagaye akazi kabyivugira. Baba we. Ni agahinda. Aho muhandi. Senyabwugu uyu nguyu. Ndavuga amahondori. Ku myaka yanjye Ushobora kuba 38, byo nabonye ni agahomamunwa, madamu arahamagara. Byageze bite? Umva, uyu mugabo ndabimubwira akampakara waguhamagaye rero ngo uze nyine abikwibwirire noneho abyemeze. Byagenze bite? Oya, namuhamagare, namuhamagare. Eh? Muhamagare mata, cyangwa nimba namwe mubifatanyije uko muhamagare. Senyagugugu, Senyagugugu. Mbivuga muhamagare. Senyagugugu. Barona akiriya nyana y'imbwa ahera. Marondori, Marondo. Wadu se. Mwana wanjye se, ururimi ni bwoko ki? Ntadusobanurire. Mbona ari wowe wize, ukaba warageze kuri ibi byose. Yewe namenya ari ibiki? But this is what you want to use your life for. Waridu to the gate, to the floor, to the west. Isiguro wala vie. Kagatariyani se byagenze gute? Bust out! Gasuti keza k'inariyani. Jesu! Kabyara. Muri yavutse. Wallahi. Vie, niyo mpamvu nanjye ngomba kujya ndekeza byatari cyane. Krimu yose yahageze. Salama sha papa. Uzi, nawe urahari wana. Nabona ko abashyitsi uri sokuru wawe so wakureze ubwana bwawe reka kuri. Banasitaye musaza. Yakuyemo cyane. Cyarimo ntansi. Tuviyemo kankange. Ese bigenze gute? Suhuza sokuru. Ese ko mbona musitaye. Ayo ni Marondori cyangwa aratuburiye? Oviye. Karasi utambogorera intango kandi ninde uguhaye? You realize this, the earlier every one of you realize it, the better it will be for us. Ni wampamagariye kuza gukubitirwa iwabo? Iki se? None se viye. Numva filime yose. Nibajije aho ngiye naciye igifu. Cyagenze gute? Marondore ntibyane Senyagugugu wanjye ntabwo ariho ndi kubona ahangaha. Kandi mfite wallahi. None se ibyo bintu ngiye sinababwiye ko iki sogoko ni wowe tudaherukana ibintu bya Marondori Senyagugugu ibyo ngibyo rwose ntabwo ariko nyitwa. Genda aho ngaho. None witwa nde, muhungu wanjye? Isimere nawe ntabwo ubizi. Bashaka guhinyuza abo bana banjye bashe ayo niyo mazina yawe? Siko nyitwa ratamze, nsigaye nitwa Waridu. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Wowe rata ufite imitungo uzayiha kikora? Nze hari akantu ahubwo nshaka kukubaza. Yego mwana. Ahantu magira tunapanga imishinga ibyara inyungu zimuka urabona Ari wasanga biba. Ubundi se kari Dukeneye shaka Senyagugugu wacu ni muzima. Njye nakubwiye ngo biriya bintu byo kuragira inka narabikatiye. Umwana n'uyu. Agiye gutwara indege mwana. Ubundi wabaye. Tujyana mu mahanga, azatujyana. Njye nakubwiye ngo muzehe hari umushinga ndi gukora, noneho urabona twa dufaranga nari naragurishije muri ka gakoracyo mwampaye. Nyakubahwa, naguhaye hajya mu kabari. Waba mukecuru. Mukecuru nyine. Nyakwigendera. Yakecuru. Yaragwengeye, yaragwengeye. Tumaze kuba dukeya rwose kandi natwe twe tumaze gushira umushinga utarangiye. Ngira ngo wanjye niba byakunda nawe ukaba usinziriye bakampa. Papa wanjye. Umushinga. Wongezwa n'indi muracyo. Umushinga. Uri kugaza, uri kubyumva? Mana yanjye. Nyine. None se amafaranga se twerere isiko. Gafite amafaranga, amafaranga afite kuri banki. Urifuza ko mpfa nonaha, mwana wanjye? Ni ukugira ngo se papa wacu abone amashuri azarangiza. Mwana wa, mushaka umuntu urasa n'icyo mwamuhamagariza? Oya, ntacyo, reka ibyo tubyihorere, twasinze. Nzagurisha Mukara, Bihogo na Siba mujye gushaka. Gusa nubimara uzabona ugurisha. Iyo icyo nzagurisha kuko ngiye kuba bangweye. Sawa. Imyaka ntariye zanyara. Umva, uretse ntabwo muba mwarahaze ko kuvuga ni ugutabika, nubwira ikintu cyanzinduye njye bitari kuko numva ubwo bwana ari ibibazo gusa. Mufungishe. Aho rero. Mufungishe. Mada. Nyibwirira, mwana. Twiyakire, turi incike ariko twabyaye. Mwiyakire, bagera mwiyakiriye bamaze gutyo. Cyagenze gahindutse. Reka tumubwire umusaza ahanini ikintu cyatumye tumubwira. Ababwiraga wanjye umusazi. Amakuru ari kunoganobwa hano mu rugo mwese murabizi, ni iwanjye, yaba ari aha, yaba ari mu baturanyi. Amakuru ahari iyi mbwa yateye Yohana, kandi babizi umuryango wacu, ihame twari. Uretse ntabwo ukuri kwanyu njye nakwemera, ntabwo njye nakwemera ndiko mubwiye, sinshobora. Reka njyewe nkibaze. Bwira sha, niwe wateye uwo mukobwa inda? Koko Yohana kano hirya. Nzi arakubeshya, nabyumvanye muko Si ka gashiti kanjye, si ka gasheri kanjye twirirwana. Agashiri kawe? Si ka gaturanye kanga kuko Yohana. Yego. Gacumbikira. Ngo uraziba izi mvugo zibaye uruyenzi, ngo wagize ute? Nayikajombye wowe. Madamu abivuze mujye mwemera, ntabwo mwana nyamwanga. Ngo niko ngo wabigenze. Twagiye mu bintu by'ubukwe. Riragwa, ijoro naryo riraza riba ryinshi, niho bagomba ko turarana. Nuko mu kuryamana mu mugongo siko bigenza, nanjye mpindukiye nkatira. Imbwa, imbwa. Aramwishe. Kure uzi iki? We. Mukubita iki? Ntabwo ibyo wabimbwira. Nabamuza, nabamuza. Murangire umwana we, ibyo ntabwo mwabimbwira. Ibiyobyabwenge biracyamwe.